Gare ubu ngubu ndiri ho none ndi kumva ari amashimwe kubera yuko none ntago umupolisi ari kunyirukankaho ndi kumushyikaka none akampa inzira nanjye nkagenda ariko ikibazo mfite nyine igare ryanjye rimwe bararijyanye njanjye kurigombora barishyize ara kuri station ya polisi mu nzove bakambwira ngo narwanye na komiseri kandi komiseri ntago nanamuzi akanyamuneza kumwenyura ni byose kuba ari basanzwe bakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare ngo nyuma y'igihe kitari gitoya barahejejwe mu ngo kubera ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 kuri ubu nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byabakomoreye bagasabwa kuza mu muhanda bafite sanitizer ndetse n'ingofero zo mu mutwe kuri ubu ngo bamwe bavuga ko batangiye kubahiriza aya mabwiriza no kuyashyira mu bikorwa abatari batangira kubahiriza gukora aka kazi batwaye abagenzi babahaye amakasike ndetse nabo ubwabo bavuga ko impamvu ari ubushobozi buke ngo ariko nta kunanirana kurimo ni ubushobozi bwanjye nahabwa ari wigeze nayo ndi kuyishaka mubanye mute n'amakoperative nkatu tugaragaza ikibazo cy'uko amakoperative atigeze babanira muri iki gihe cya covid bamwe bakavuga bato tutabonye ku rupfu rw'umwana ntituzabone ku rw'intama wowe watubwira hiya ebana ku makoperative nanjye ubu ndimo mu bantu batigeze bafasha na rimwe ariko ubwo nyine narabyihanganiye nguma mu rugo njyewe gusa byo nyine ntago nakundaga kuza mu muhanda yene naranze kwirirwa mpangana na leta ndavuga ni reka ngerageze nihangane ubwo mbo nzabaho ngo nashakishiriza gahandi mbese muri make wari warerekeje mu bijyanye n'iyo ubu nta mata nacuruzaga ubu bari kubidushishikariza n'abasekirite ariko nyine ubwo turi kubyubahiriza ubundi bari kutubwira ngo ntituzishake byihuse twabonye bamwe muri bagenzi bawe badafite amakasike ye n'ubushobozi naka ngaha ko ubona nagendeye nagize nakubise impande zose mba ndayabonye nyine niyo mpamvu ufite kasike imwe ya kabiri nyine ubwo nayo ndi kuyishaka wayiguza angahe nayiguze 2700 nyine biragoye ariko nakundi ne tugomba kubyemera nyine amagare yanyu yari yakoze birumvikana namwe aracyari no kuri polisi bamwe urabona ni na makeya arimo ayandi aracyari yonyine n'ubushobozi ni bukeya urumva barawuhoze turasaba ko watudohorera byibuze nk'aya makasike wenda bakayazana ku makoperative bakaba batugabanyiriza wenda tugakora twishyura ni byiza cyane ubuyobozi twarabushimiye kuba bwaraturetse nk'ubu igare ryaritunze abantu benshi n'umuryango ariko ubu byabaye byiza rwose kuba baraturekuye turashimira perezida wa repubulika kuba yarakoze ibi bintu rwose akaturekura twe natwe tujye gushaka amaramuko ariko tugendere ku mategeko badusaba kubera iki cyorezo cyaje tutaragiteguye kugira ngo tukirunde dukoreshe sanitize n'amakasike kugira ngo tubyirinde ubusa sanitize urayifite ni ubuhe butumwa noneho wagenera bagenzi bawe baza muri uyu muhanda ariko ibijyanye no kwirinda cyangwa se no kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi ntibabikoze inama nabagira nyine ni uko bagomba kubahiriza leta tukagendera ku mategeko ntabwo umuntu yakwambara kasike n'ibi byunzwe umuntu aba abira ngo bikunde umutwaye tushwanyura keretse wenda umuntu ayambitse umugenzi urabona abagenzi rero bakubaye bambara kasike mwe ntimuzambare twebwe twareba ukundi kuntu tubigenza ariko kose kwambara kasike ugenda unagera gutya umutwe ushobora guhita unayijugunya hariya byonyine mwagarutse mu muhanda ibi byo ni neza nareba ariko ari amagare bafungiye nko ku muhima batwimye ngo ibintu ngo ntabwo barabisesengura neza natwe turashaka ukuntu badufasha tukabona amagare yacu ubu uko turi hano twese niho tuvuye barayatwima barababwira ko kuyabona bisaba iki aya ko tuba nta kintu bari kudusaba no kuri radiyo bavuze ko igare umuntu agomba baba kumuca amande ya 3 none ngo ni 10 icumi se wari kureba barayifashe kuro n'igitange na 3 ko bavuze babyanze babimeze bite papa wanjye
ngewe bamfatiye hano Rwanesiko igare ryanjye bararijyana nafashwe na Vigo none ngiye kurireba ndaribuze bagenzi banjye twari turi kumwe bari kubaca ibihumbi icumi nabwo bakababwira ati basi reka tubahe bitanu muduha amagare yacu baravuga ngo bagomba kwishyura ibihumbi icumi ubu baratashye n'amagare babonye akanyamuneza ni kose mwagarutse mu muhanda yewe turishimye cyane kuko turimo turakora nubwo twebwe tutayabonye ubuye butumwa noneho wagenera inzego za leta zabatekerejeho ndetse n'itangazamakuru bitahumye kugaragaza ikibazo cyane turabashimira cyane kuko rwose ubu twongeye dusubira ku mugata abadamu bagiye kumera neza n'abana turabyishimiye cyane turabashimira cyane mugenzi wawe aragira ati kasike kwa turi ku mutwe urahirwa iki cy'akazi kuracyumva kasike rero bizadutonda ariko tugomba kuzazambara kuko zizaturinda ubuzima bwacu tuzazambara ariko bizadutonda kubera ibyunzwe tuba twihuta n'izuba urumva ko biba bibangamye kuko igare nta muyaga mwinshi rigira ngo nibuza ako kayaga gacemo ubwo bushyuhe bugabanyuka ariko tuzabimenyera wenda tuzambare tekereza ukoresha imbaraga uri kunyonga unyonga ugira gutya irangofero zacu gusa kangahe wageza saa sita uri kunyonga wambaye irangofero wowe umugenzi we byakunda ariko nta munyonzi wakwambaye ingofero ngo anyonge ageze nimugoroba byakugiraho izihe ngaruka ingaruka byakujyaho igikano cyacika rwose yanataka rikagwa hasi umuvuduko mpafite njye yanaguruka ntese reba iri mu mutwe nk'iki kintu wacyambara ukanyonga igare wagenda ukagerayo reka ntabwo byashoboka kase cyose kase cyabibaye ngombwa ko tuyigera twayegera pe ariko bibaye ngombwa kase cyo ko bayiduha twayifata nareba none se twakanga iby'amategeko adutege kugira ngo ariko njyewe ikibazo nari mfite njyewe bafashe igare ryanjye rimaze amezi atatu kandi tukaba turi kujyayo si bariduhe nicyo kibazo twebwe dufite magare wari kumuhima n'uruguru kimisagara hose barayatanga n'akagira barabwira ngo impamvu batareba n'iyi impamvu bataye duha noneho tugiyeyo baratubwira ati ngo muzagaruke ejo ngo tuzarebe ko aribwo tuzabaha ngo kandi ubwo ngo ni ibihumbi icumi nuko mwari mwabyemeje mbere hose muvuga ngo umugenzi ni bibiri igare ni bitatu n'ubundi niko byagoma nicyo cyifuzo ngewe nashaka nicyo cyifuzo nta kindi hari bamwe muri bagenzi banyu bamaze gushyira mu bikorwa icyemezo cyo kukwambara amakasike ni byiza ariko hari abandi mutabikozwe impamvu zo kutambara izi kasike ni byiza impamvu yo kutambara kasike twebwe ni bibi itegeko n'ubundi kasike tuzayambara ntabwo twasuzugura abayobozi bimeze gute witwa nde nitwa nde kandi uwawe ibijumbura nanjye nyine nkora hano Nyabugogo bimeze bite ni sawa wambazaga ku kihe kibazo aya magare kugaruka mu muhanda kwawe wabyakiriye ano magare kugaruka mu muhanda nayakiriye neza kuko ari ukuntu wabonaga ufite make nta bushobozi ufite ugatega igare rikakugeza aho utaha twarabyishimiye kuko hari ukuntu wavaga nka Nyabugogo gutya ukabura ukuntu wahita ugera nkaho parasoma ikaba nkeya ariko nka gutya aba parasoma ikaba nyinshi ariko ubu ngubu turishimye kuba amagare turi kubabona gutya dutaha ubu parasoma yaroroshye ibyo badusaba twabikora kugira ngo tujye tugera aho dutaha neza amahoro nawe urakoze cyane wowe imyanzuro yo kugarura amagare mu muhanda wayakiriye njye narishimye cyane kuko iteka bicaraga banyirukaho cyane ariko kubw'amahirwe twumva umusaza wacu atwemereye gukora mbese ubu ni amashimwe cyane kuko nk'ubushize baranyirukankanye ngo mu cyobo baterura igare barigendera njye nsigarira aho ngaho ubu rero ndumva umutima wanjye umeze neza kabisa kandi ni abapolisi batwirukankanaga kandi papi turagushimira cyane utubwire n'uriya musaza kenisi tabanyonzi rwose baradushimira ukuntu twabavugiye mu by'ukuri mwagize neza cyane kuba mwaratuvugiye naho ubundi bwo byari bikomeye inzara yari itwishe twari tumeze nabi cyane mu by'ukuri turabashimira
Oya twiteguye gushyira mu bikorwa rwose. Ari bagenzi bawe batarimo kukozwa ibijyanye n'imyanzuro ya kazi. Ibyo ngibyo rwose ndetse abo ngabo reka mbabwire ngo ibyo ngibyo byo kuvuga ngo ntituzazambara. Wewe barebyeho babishyira. Twebwe twiteguye kubikora. Rwose yaraturiye twumva ni ikibazo. Icyari gikomeye kwari ukugira ngo batubwire ngo dusubire mu muhanda. Ariko kuba baradusubijemo ibyo batubwira turabyubahiriza. Murakoze cyane. Murakoze namwe kandi nawe papi turagushimira ku buvugizi wadukoreye. Rwose turagushimira mbese ntitwabona uko tubivuga kabisa. Ni ukuri mana. Sinzi Imana izakumpera umugisha. Kandi nakubonye urisenga umutima wawe buriya nuriya nyine ni wo gusenga. Rwose Imana izaguha ubugingo agize neza cyane ko warakomeje kutuvugira. Gare ubu ngubu ndiriho noneho ndi kumva ari amashimwe kubera yuko noneho ntabwo umupolisi ari kunyirukankaho ndi kumushyikaka noneho akampa inzira nanjye nkagenda. Ariko ikibazo mfite nyine igare ryanjye rimwe bararijyanye njya njya kurigombora barishyize ari kuri sitasiyo ya polisi mu nzove bakambwira ngo narwanye na komiseri kandi komiseri ntago nanamuzi gusa nabonye nyirukanka aramfata ahita arishyira muri vigo araritwara ntago nasobanukiwe ngo ni komiseri uritwaye ariko ndajya kurigombora bakarinyima bararinyimye nyine nicyo kibazo mfite njyewe ndasaba yuko mwatuvuganira ari amagare bagiye batunyaga bakayadusubiza kuko mwaba mutugiriye neza mukatuvuganira bakadusubiza ari amagare tugakomeza n'akazi nk'uko babitwemereye ibijyanye no kwambara kasike ko 99% mutarimo kuzambara kasike kuyambaraho turabyumva neza cyane kubera ko inzara yari tugeze ahantu hake kasike kuba bayiduhereza ikibazo dufite kuri kasike ni amafaranga menshi kubera ko bari kuvuga ko izafata 10,000 kandi n'iyi ngiyi ya moto ntigura 10,000 ukibaza ahantu rero twakura 10,000 ariho tukiva mu mirire mibi ukumva ni ikibazo kigoye uravuze ngo muvuye mu mutuku tuvuye mu mirire mibi rwose kubera yuko inzara yaritwije mirire mibi yo niyo turi kuvamo kubera ko bamaze kutwemerera kongera kunyonga akagare nta kibazo ariko mutuvuganire ku kibazo cya kasike kasike yo amafaranga turi kumva barimo bavuga ni menshi 10,000 byo ni byinshi ariko kuyambara byo nta kibazo cyo kwambara kasike rwose twabonye turiya dukasike bari kutubwira nta kibazo dufite rwose tuzatwambara n'imbaraga nyinshi cyane urakoze cyane none buriya ikindi nanone buriya baramutse baje nko ku makoperative yacu ahakorera bakamera nk'abaduhaye keredi byadufasha nabyo kuko umuntu yagenda yishyura gake gake ariko kutubwira ngo nyishyire 10,000 kashi ureba aribwo bakitire kuri atugishonje nta bushobozi ntayo twabona rwose ntayo twabona ariko kuzambara ko tuzazambara nta kibazo kwambara hawe inzara yari bakoze umugeri yari dukoze umugeri kabisa ubu ngubu turashima bano bayobozi badufunguye tukaza gukora kuko inzara yari tumereye nabi wajyaga ku ndege ukabura akazi ukirirwa mu rugo ubwo ku ndege ni he ngo ni ku ndege nyine kwa kuhagarara ku muhanda nyine ushaka ikiraka ko hari umuntu waza kugutwara ugiye mu kazi ko ukora ubuyete nako kari karabuze ariko turabishima kabisa kuba baturekuye ubu ngubu ni ukuvuga ngo ibyo bazadusaba tuzabikurikiza ariko turasaba ngo nanone kasike byibuze bazatugirire nk'3,000 nka koperative aba banyonzi basaba ko bakagombye koroherezwa amakoperative bakabibafashamo izi kasike bakaba bazihabwa nk'inguzanyo bakazagenda bishyura uko ubushobozi bubonetse mu rwego rwo kwiyubaka BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali mu kiganiro n'abanyonzi narindahiro Valence Papi.